Ibyo bintu birahari muri APR, kandi nibitagabanuka, reka mbikubwire rwose, nyakubahwa perezida, mu byubahiro byawe rwose, njyewe nanumva ngo Richard ngo yaje, narishimye, kuko navuze nti afande Richard yari asanzwe no muri marine n'ubundi aba mu mupira. Ibyo ari byo byose umupira arawuzi, ujanja wa mupira arawuzi, buri kintu cyose araje ayobore umupira neza. Ariko nagiye kumva numva ngo Mukasa yaje avuye muri Kiyovu. Aho naravuze nti ariko hano hari ikibazo, kabanze negereze ndebe. Ngiye kumva numva abariyo barimo barisuka inka yanjye, ndavuga nti rero il faut faire attention, mutaalamu wenda ashobora kuba yari afitemo akantu ka kupenda mambo yarayo, ni buriya reyo irakundwa, ashobora kuba afitemo urureyo. Ntabwo mbeshya. Ariko se oya, Taifa, umutoza ninde wamuzanye? Ngo barabizi, Fande yari azi uburyo ikipe ijya guhaguruka, uburyo yabaga yayiteguye, buri kintu cyose. Shampiyona uburyo twayikinaga yabaga ari umuriro hano, urabizi, ibyo bikombe, ubwo bu super coupe n'ubuki bwose, ubwo ibikombe byose by'amahoro byari ni ako kanya, ni nko kunywa jus. Nta kintu cy'ikuru ryatorokaga muri APR ngo ribe rigiye hanze, nta ibintu Ejo byose bundi byabaga ari twagiye ku murongo. Ntabwo kugira ngo ujye kubona inkuru byabaga bikomeye, ariko ubu inkuru zirandagaye, buri kintu cyose byabereye Dar es Salaam muri hoteli biragira gutya bikaba byahageze. Ibyavuye kubera iki? Nicyo cyose ndimo kukubwira. Numvise n'ibyo Noneho wumve n'ibyo bintu muri byose Zanzibar, birimo, wowe uraje winjiye ahantu usanzemo abantu, utangiye kubateranya kugira ngo babirukane bagende, utangiye kubateranya ngo kora iki, ngo uyu nguyu ngo bimeze gutya, ngo bimeze gutya, ngo uyu ngo yari umureyo, ngo uyu yari iki, nyamara ukibagirwa ko wasomye inkweto y'umureyo wari unayiciriye mu kibuga. Sinzibagirwa ikiganiro twakoze ngo APR ngo yishe umupira, ngo APR ngo irahamagara, ngo abasifuzi ngo iba yahamagaye, ngo rererere, ngo abasifuzi ni abayo, ngo ibiki. Umusifuzi wasifuraga match ya APR, uwo nguwo yabaga gatoye cyane, kuko yabaga ari ku gikarango cya kindi gikomeye, urumva? Uwo munyamakuru wahuzaga Rayon Sport ni iki? Ubu noneho niwe urimo guteranya abandi, ahubwo ari ku isonga. Icyo kintu mujye mubanza munagitekereze, munakirebe. He ni hatari, ni hatari, ni hatari. Ubutumwa ku bafana Aho ni nk'uko n'ubuyobozi. Ni nk'uko wagira gutya ngo ugiye mu musigiti gusenga ukiri kafiri. Ntibishoboka. Uri umukafiri ngo ugiye gusari. Ajya ajya ajya, aho ngaho usitazi cyangwa shaka ubonye aba ari ikosa rikomeye, bajya kugushinga mu ikipe ya APR. Ubanza wumve icyo kintu. Noneho ugakubitaho n'abandi bantu bose, ubu APR yabayemo uruvange, noneho ugakubitamo n'abandi banyamakuru bahawemo akazi. Njyewe ndibuka nkikora kuri Radiyo 10, nirirwaga mpanganye n'umuntu bita Anta, avuga uburyo APR yiba amakipe yayamaze, avuga uburyo ihamagara abasifuzi, avuga uburyo indege itazazima hariya, akavuga uburyo umva nta keza, ari umureyo yasomye urukweto rw'umukinnyi mu kibuga, ahubwo yari agiye no kururya ngo arucemo kabiri. Kuko icyo gihe Rayon yari yakoze ibirori, niba ari Rayon, ni ya minsi mikuru ya Rayon Day. Ni Rayon Day niba nibuka neza. Yasomye inkweto, niba ari iya Rwatubyaye, yari ayiciyemo kabiri. Icyo gihe APR akavuga ati nta kipe, akavuga amakosa yayo mu gitondo mu nda y'isi, akazamuka akaza mu rukiko akasa agashyira ku ruhande, akavuga uburyo. Ariko ubu niwe hatari, ngira ngo ahubwo ari no muri komite rokirita. Ibyo nibyo nkubwira. Wenda hari.